Genda ubaze mama wawe ngo wabikuye ko ibyombo byiza, amasahane meza, amatasi meza cyane ari ay'abashyitsi. Twe tugomba kunywera ngo mu ndobo, ngo no mu majerekani, turwara amibe dupfe. Wabikuye ko ibyo byombo ari iby'abashyitsi gusa? Njye ntabwo nakinyweramo. Mubaze ngo wabikuye hehe? Ntabwo ndi umwana wawe, warantoraguye mbimenye, njye kwitunga, njye kwibana. Ari njye n'umushyitsi, ninde ugufitiye akamaro? Ninde ukora akazi ko mu rugo? Mubaze ngo wabikuye ko ibintu byose byiza ari iby'abashyitsi. Amashuka meza mama yarayamanitse ngo mpaka umushyitsi, ari wowe urara mu biringiti byacicaguritse. Jesus Christ. Ngo mpaka ngo haje umushyitsi, ngo akaba ari ngo yararamo. Mubwire ngo saba imbabazi cyangwa se unkarabe, kuko natagusaba imbabazi ndaza kumukubita intore. Mubwire ngo nsaba imbabazi, warampemukiye. Naze muri comment.